Muraho neza bakunzi babaza Toha TV, twongeye kubashimira nk'uko mudahwema gukurikirana ibiganiro byacu. Karero ni kakanya twabateguriye umuti w'urukundo. Rero nk'uko bavuga ko bujya ingwe akenshi, ngo inzira zose ngo zigera i Roma. Nibyo, ni ukuvuga ngo rero uyu muti ni umuti nyine w'urukundo nk'uko tugiye kubabwira. Wowe rero ufite umukunzi, wowe ushaka gukundwa, koresha kuri ubu buryo kuri inshuro. Ni ukuri urakundwa, maze ushaka noneho umubone by'umwihariko. Rwose hari igihe uba ufite umukunzi ariko rwose ukumva uramushaka cyane, ukumva uramwifuje, ukumva rwose ushaka ko mwakorana igikorwa cy'urukundo. Ahangaha rero tuguhaye umuti ukora nta kabuza, kandi noneho iyi nshuti yawe ikaza ikakwishakira. Iyi ni ya channel yanyu bazatoha TV, mukunda gukurikirana kandi bagezaho ibintu by'ubwenge ndetse n'ibintu by'ubwiza, ikaba ibasha no gufasha ndetse isapotinga urubyiruko kwihangira imirimo, aho tubigisha gukora imishinga iciriritse ibyara n'inyungu ku buntu binyuze mu ikoranabuhanga. Rero ukeneye kutuvugisha cyangwa se ukeneye kudusura, yewe no kutwandikira kuri WhatsApp no kutwohereza SMS, duhamagara kuri ya nimero yacu 0788 2577 777. Kuri WhatsApp tuba duhari, kuri SMS naho twohereje SMS nta kibazo turayibona, kandi tukwakira neza ndetse tukagusubiza, yewe no kuduhamagara. Nuko twagiye rero kuri wa muti wacu mwiza w'urukundo, maze inshuti ushaka ukayigarurira, yewe n'icyo ishakaho ikakiguha nta kabuza itazuyaza. Aha rero murimo kuhareba ikintu cyitwa amazi, ariko aya mazi ntabwo ari amazi, ni inkari. Yego, inkari rero ni umuti mwiza cyane uvura, ni umuti rwose tuzababwira uburyo bwinshi cyane zivuramo. Ariko ahangaha ni aho umukunzi wawe cyangwa se umuntu ukunda yihagaritse, niho tugiye kubabwira uge gukoresha, tukakubwira indi miti ikurikira uri bwahakoreshe, noneho umukunzi wawe akaza kwishakira nta kabuza. Niba rwose unamwifuza, ukifuza ko mwakora n'imibonano mpuzabitsina, yewe aza ahubwo ubwo akabikwisabira nta kabuza buza atazuyaza, kuko aba yumva gushaka cyane yakurarikiye. Yego, ni byiza. Aha rero weho uzagenda ufate cyangwa se urebe ahantu umukunzi wawe yihagaritse. Yego, numara gufata ahantu yihagaritse, wowe uzagenda ufate ibaba rya matene, imirizo ya matene. Iranyoni rero ni inyoni nziza cyane, ni inyoni y'urukundo. Hera bajya bavuga ngo ubundi ngo ni inyoni y'abagore, ni inyoni y'igikundiro. Kandi koko buriya iranyoni iyo unayirebye no ku maso ubona rega ari inyoni iri kureshya, ari inyoni rwose areba, dore ko ni inyoni igira isuku cyane, ni inyoni itatse amabara meza cyane, yewe ikaba n'inyoni bujya uzareba ahantu iri ikunda gushagarwa cyangwa se iba ishagawe n'utundi tunyoni dukeya harimo nk'amafundi, tuba tuyireba, tuba tuyireshya rwose. Noneho byagera mu gihe cyo nyine ishaka kubangurirwa cyangwa se ishaka igihe cyo kubyara no gutera amagi, iragenda rwose ikibanira na turiya dufundi, noneho ikanatanaterera umutwari twa mu cyari cya turiya dufundi, maze dore ko yo itabasha no kurera bitewe n'ubusirimu, ahubwo noneho irererwa na turiya dufundi.
Yego, iranyoni rero ni inyoni y'urukundo, ni inyoni y'agatangaza. Aha nigeze uramutse ufite rirababa, uramutse ufite agafu ka iranyoni ya matene, ni inyoni yagukorera umuti ahantu hariho hose. Rwose niyo kari agafu ugafite nko mu ikofi cyangwa se mu sakame abagore bagendana, ni ukuri umuntu wese uvugishije ubona agenda akibuka, agenda kureba ubonamo urukundo cyane, akumva aragukunze. Yego, aha rero n'ubundi mubona ni muri za nkari, umukobwa yihagaritse cyangwa se umugabo yihagaritse. Dore ko mwese mukeneye gukundwa, dore ko mwese muba mukeneye kuryoherwa n'ubuzima, maze aho wumva uba warabuze ikigufashamo. Noneho uzagenda ufate ya mirizo ya matene, rero ufate rya baba rya matene wibitseho, nurangiza amaze kwihagarika ugende urikoze ahangaha yihagaritse. Wow, umuti ukaba urawukoze. Umuti ukaba urawukoze ni ukuvuga ngo wowe uzafata hamaze kwihagarika, hamucunze neza, dore ko uba mushakisha, dore ko uba wumva warabuze amahoro, ugende urikoze muri za nkari amaze kwihagarika. Uyu muntu ukunda, uyu muntu wakubujije amahoro, wowe nurangiza uzigendera, wazaza gukurikiye azaza gushaka, yifuze ko mwakora imibonano mpuzabitsina nta kabuza. Umva, azatuza ari uko mubikoze, azatuza ari uko icyo agushaka ukimuhaye, azatuza ari uko akwibitseho ku mutima, kubera ku mutima uzaba uri gusahagira, uzaba uri gutera, ni ukuri. Ku buryo uramutse hari utabikoze azarwara ya ndwara bajya bita ngo ni indege, niba ari indege, niba ari akadege, icyo bita amuru. Ubwo ni ururave mu rurimi rw'Icyongereza. Ni ukuri kandi koko, rega urukundo ni rwiza, urukundo rurubaka. Ndabizi hari ibiganiro tujya dutanga by'inyungu ngororamitekerezo, hari uwo twigeze tuganira arambwiye ati ngewe urukundo rwose rwankoreye umuti, rwaranyubakiye. Aho umuntu nakundaga igihe cyose namuvugishaga cyangwa se amarangamutima ye, rwose yanteye gukora ibintu byinshi bihambaye ngera kure, kugira ngo rwose uwo muntu azabone ko ndi umugabo nyamugabo, azabone ko ndi umugore nyamugore, azabone ko ndi umuntu ushoboye, maze ankunde anyemere. Kandi koko uware wese yumva yagira inshuti ifite iterambere. Yego, ni ukuvuga ngo rero wowe nurangiza uzigendera, nta n'ikintu uzamubwira, uzamutera ibitugu ahita aza agukurikiye ako kanya, paka aho ugiye hose, paka aho winjiye hose azaba akugendaho. Koresha rero ubutaka, ubutaka rwose uyu muntu yanyayemo, inshuti yawe yihagaritseho, nayiramirizo ya matene, nayaramababa ya matene, maze umwigarurire, maze umwizirikeho, umwipfundikeho. Iri ni ibanga rero rikomeye mu rukundo tuba tugomba kubabwira. Iyi ni Channel Bazatoha TV, tubakorera ibiganiro byiza n'inyunguranabitekerezo. Yewe, tunyuzaho imiti itandukanye mu kwivura mu buzima, aho kugira ngo urware indwara y'urukundo. Rero niyo mpamvu Bazatoha TV yagufashije kuri ubu buryo. Kandi uramutse ukeneye n'ikindi gitekerezo n'ubwunganizi, waduhamagara kuri 0788 2577, maze wakenera umuti tukawuguha, dore ko imiti yose tuba tuyifite ibasha kubafasha mu buzima. Murakoze, turabakunda cyane, kandi ni ukuri turiho ku bwanyu kugira ngo tubafashe, ndetse tunafashanye, maze turusheho kugira ubuzima bwiza. Usharinga iyi video, ukayigeza ku mukunzi wawe cyangwa se no ku wundi muntu waba uzi ufite ikibazo, birushaho kuba byiza. Bye bye, ciao ciao.